Ikaze mwese ku Cyizere TV, abari hafi n'abari kure, inshuti zacu zidukurikirana umunsi ku munsi, n'abakoze subscribe mwese mwiyumvemo ikaze kandi muhabwe umugisha n'Uwiteka. Uyu ni wa mwanya rero tuba turi kumva ijambo ry'Imana ku Cyizere TV, tuvuga imirimo n'ibitangaza Imana igenda ikora, tuvuga ineza y'Imana. Ariko mbere yuko tuvuga ijambo ry'Imana, turabanza tukiragiza Uwiteka, kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo mbere na mbere Imana. Ibyo tugomba gukora byose tugomba kubanza kwiragiza Uwiteka kugira ngo atuyobore, kuko niwe uyobora neza. Ubwo rero tugiye kubanza gusenga dukurikizeho ijambo ry'Imana. Uri Data wa twese mwiza, uri Imana ikomeye, uri Imana nyamana, uri Imana ishobora byose, ugira neza bugacya bukira, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Turagushimye Uwiteka kubw'uburinzi bwawe bwiza, turagushimye ko uri Imana ishobora byose, turagushimye ko watanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Nuhabwe icyubahiro Uwiteka Nyiringabo. Turakunezerewe muri uyu mwanya, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Uwiteka wakoze ibikomeye natwe turishima. Ni byinshi wagiye ukora muri twe. Haleluya. Muri iri teraniro Uwiteka Nyiringabo, hari benshi bagushima, hari benshi bavuga izina ryawe, hari benshi Uwiteka Nyiringabo wakoreye imirimo n'ibitangaza. Mana, tuzamuye ayo mashimwe ku bwabo. Nuhabwe icyubahiro kuko uri Imana ishobora byose. Nuhabwe icyubahiro kuko uri Imana itarobanura ku butoni. Izina ryawe nirishyirwe hejuru. Muri aka kanya Uwiteka Nyiringabo, utagushima ninde? Tugushimiye ibyatubayeho byose, tukuragije n'ibiri imbere. Mwami Imana yacu, turi imbere yawe, tubanje guca bugufi kugira ngo ubanze utwejeshe amaraso ya Yesu Kristo, kuko waravuze ngo mbere yuko tuvuga ibyawe ngo tubanze tuve mu bidatunganye. Niweze buri wese muri iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo. Buri wese ugiye kutwumva umwejesha amaraso ya Yesu Kristo. Nyemerera Uwiteka Nyiringabo, uri Imana y'inyembabazi, uracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Uwiteka, imbabazi zawe zituganzeho. Mwami Imana yacu rero, tugiye kumva ijambo ryawe. Haleluya. Nyemerera Data wa twese, rega turiho kubw'ijambo ryawe. Niyo mpamvu nguhamagaye kugira ngo uze ubane natwe, ubane n'umuja wawe ugiye kuvuga ijambo ryawe. Muteretse mu bise by'amaraso ya Yesu Kristo, umwambike imbaraga, umushobozi Uwiteka Nyiringabo, ayoborwe nawe mu izina rya Yesu Kristo. Nyemerera Data Nyiringabo, uri Imana ishobora byose, urakomeye, izina ryawe rishyirwe hejuru. Mweretse n'umuntu wese ugiye kutwumva. Mwami Imana yacu, nyemerera Uwiteka Nyiringabo, ndakwinginze Data wa twese, kugira ngo Mwami icyo umutegeka aba ari cyo kora. Urinde imitima yinangira mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo Uwiteka buri wese umuhe kukumvira, kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze Uwiteka Nyiringabo, twaguhamagaraga kugira ngo ubane natwe, utuyobore muri byose. Muri iri jambo utuyobore mu izina rya Yesu Kristo. Ukomeze uganze kuko uri Imana nzima, icyubahiro kibi cyawe. Urakoze kubyumvise rero, tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu. Amen. Amazina yanjye ni Mutuyimana Rachel. Murabibona ko mba ntari njyenyine, mba ndi kumwe na mugenzi wanjye. Nawe muhaye ikaze, yiyumvemo ikaze. Urakoze kumpa ikaze. Yego. Imana iguhe umugisha. Amen. Nanjye amazina yanjye ni Muhongerwa Grace, ndi umubyeyi ushima Imana. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Tugiye kumva rero ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi, ni umuririmbyi wa Zaburi 16. Turasoma ku murongo wa 7. Haleluya. Amen. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ndahimbaza Uwiteka umujyanama wanjye. Haleluya. Amen. Ni koko umutima wanjye umpugura nijoro. Haleluya. Nashyize Uwiteka imbere. Haleluya. Nashyize Uwiteka imbere, imbere yanjye iteka, kuko ari uburyo bwanjye. Yego. Sinzanyeganyezwa,
kuko uwiteka ari iburyo bwanjye sinzanyeganyezwa. haleluya haleluya. Katwongere dusubiremo uyu muririmbyi wa zaburi. yego haleluya. amen kugira ngo buri muntu yumve. Turagenda turasoma gake. Impamvu dusoma gake ni ukugira ngo buri muntu wese ajye yumva icyo ijambo ry'Imana riba rishatse kuvuga. haleluya. amen kuko hari ukuntu umuntu yasoma yihuta ariko ntiwumve. ariko dusoma gake kugira ngo wumve ijambo kurindi, kugira ngo wumve ijambo ry'Imana, uryuze. yego uryuze wumve ijambo ry'Imana. haleluya. amen niyo mpamvu tuba dusoma gake. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ni Zaburi ya 16. ni umuririmbyi. haleluya. amen Imana ishimwe. amen Haravuze ngo ndahimbaza Uwiteka umujyanama wanjye. haleluya. amen ndahimbaza Uwiteka umujyanama wanjye. uhimbaza Uwiteka umujyanama wawe. yewe mugabo, himbaza Uwiteka umujyanama wawe. mubyeyi, himbaza Uwiteka mujyanama wawe. mukobwa, musore, himbaza Uwiteka mujyanama wawe. haleluya. kuko Uwiteka niwe mujyanama mwiza. amen niwe wakugira inama nzima. yego niwe wakugira inama ntuyobe. haleluya njyewe umwana w'umuntu nakugira inama ukayoba. ukanamushuka nkakugira inama zitari nziza. nkakugira inama zikaba zaguteza ibibazo. ariko ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Uwiteka niwe mujyanama mwiza. Imana ishimwe. niwe ujya utuyobora ntituyobe inzira. ni ukuri. haleluya. amen mu byawe byose yoboza Uwiteka kugira inama. mu kazi kawe ukora ka buri munsi yoboza Imana inzira. muri bizinesi zawe yoboza Imana inzira. haleluya. amen mu mishinga urimo gutegura yoboza Imana inzira. wijya kugisha inama undi muntu wo ku ruhande. umuntu wo ku ruhande ashobora kukugira inama akakugira inama mbi, ariko ngo Uwiteka niwe mujyanama mwiza. haleluya. Imana ishimwe. haleluya. niwe ujya utuyobora neza. haleluya. yewe mukobwa, yewe musore, yoboza Uwiteka inzira, kuko niwe mujyanama mwiza. waba uri muri fiyansaye, yoboza Uwiteka inzira. mbere yo kubanza kuvuga ngo ndabyemeye, banza ugende ubanza ugisha inama. kera hajyaga, ariko urabizi, nari ngeze kuri ako kantu, nari ngeze ku bakobwa n'abasore. yego haleluya. amen kera hajyaga habaho abaranga. yego umuntu akaba aririya akaba afite umuranga. ibya kera ntabwo ari byo by'ubu ngubu. ubu ngubu ushobora kugisha umuntu inama yarangiza akakuyoba, akakuyobya ukazicuza. ariko umuntu nakugira inama, namara kukugira inama nawe ujye kugisha inama undi uri hejuru yacu, kuko niwe mujyanama mwiza. niwe ujya utuyobora neza ntituyoba. niwe ujya utugira inama. haleluya. inama nzima, inama yubaka. haleluya. amen iyo niyo nama nziza. muntu wese udukurikiye, muntu wese urimo kutureba, muntu wese urimo kutwumva uyu munsi, haleluya. ariko mana, nta wundi mujyanama twabonye. Uwiteka niwe mujyanama mwiza. haleluya. Imana ishimwe. ni ukuri. ngo ni koko ngo umutima wanjye wampuguye nijoro. haleluya. amen ngo ni koko umutima wanjye wampuguye nijoro. ni koko umutima wawe waguhuguye nijoro. kwa kundi ujya uguhugura nijoro, kwa kundi ujya uryama ukarota. haleluya. amen ukarota ya filime, kwa kundi wiriwe, bya bindi wiriwemo, kwa kundi byagenze, umutima wawe ukaguhugura nijoro. niba ari ibyo ugomba kwihana ukihana,
niba ari ibyo ugomba gukora, niba ari ibyo ugomba gukora ukabikora. Imitima yacu ijya iduhugura nijoro, bivuze ngo ni Imana ijya idusanga nijoro mu nzozi. yego Imana itubwira mu buryo bwinshi, itubwira mu buryo butandukanye cyane. ushobora kugenda mu nzira ukumva ijwi. Haleluya, amen. ushobora kugenda mu nzira ukumva uti niba nari ngiye gutambika, ukumva ijwi rikubwira ngo manuka. Ukaryama nijoro ukarota. Imana igira uburyo bwinshi ikoreramo cyane rwose. Imana ijya idusura, ikadusura mu gicuku cya nyuma. Mu nzozi iragusura ikavugana nawe. Haleluya, amen. haleluya, amen. Mana, iri jambo Umwuka Wera arushaho kurisobanura. Umwuka Wera arushaho kurisobanura kuruta uko twebwe twarisobanura. Haleluya, amen. ngo umutima wanjye unganiriza nijoro. Umutima wanjye umpugura nijoro. Waguhugura, wakuganiriza, byose ni ibinyarwanda, byose ni ikinyarwanda. Haleluya, amen. uyu mutima yacu ijya iduhugura. Haleluya, amen. ikaduhugura nijoro. Kimwe ariko nuko guhugurana ku manywa. Haleluya, amen. rero ni Imana iba irimo ivugana natwe, ni Imana irimo kuvugana nawe uduteze amatwi ku Cyizere TV. Yewe mugabo, yewe musore, yewe mukobwa. Haleluya, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo umutima wawe uguhugura nijoro. Haleluya, iguhugura mu buryo butandukanye, mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kugira ngo uyoboke inzira, ikwereke inzira. Haleluya, turinda kwinangira, ikwereke inzira. Imana nigusanga umutima wawe ukaguhugura nijoro, jya ubohoka, jya ureka kuba amabuye, uhubwo uce bugufi. Haleluya, uhugurike. Haleluya, haleluya, uhugurike kuruta kwa kundi njye umwana w'umuntu naza nkagusanga nkaguhugura. Njye umwana w'umuntu ngusanze nkaguhugura ntabwo wabyumva. Wavuga ngo ni amarangamutima yanjye, ngo mbese ubundi arampugura gute, ngo mbese arampugura mu buhe buryo, ngo mbese ngo arampugura arashinzwe. Ariko ijambo ry'Imana ravuze ngo umutima wawe uguhugura nijoro. Umutima wawe nuguhugura nijoro, jya wumva uhugurike, kuko ibino bihe turimo ni ibihe bikomeye, ni ibihe bitoroshye, ni ibihe bikwiriye umuntu wese akwiriye kumva no kumvira, agaca bugufi, akagaruka, akumva iby'Imana ishaka, akumva iby'Imana ishima. Kuko bino bihe Satani arimo arakora ku mugaragaro. Muri iyi minsi Satani asigaye yarafashe imitima y'abantu, ntibagihugurika. Umuntu arabahugura ntibahugurike, ariko ijambo ry'Imana niryo jambo rijya rihugura neza. amen. amen. Mujye mwumvira Umwuka Wera, mujye mwumvira Umwuka Wera, kuko Umwuka Wera niwe mujyanama mwiza, niwe ujya uhugura neza. Haleluya, kuko n'umuririmbyi niwe waririmbye neza ngo jya wumvira umwuka. Haleluya, ngo ngwize urukundo, ngo nta soni uzagira. Haleluya, Imana ishimwe. Nubona Yesu nta soni uzagira. Jya wumvira umwuka wowe gusa, ubundi ibindi ntibikureba, ibindi ntabwo bigufashe. Wowe jya ukora umurimo wawe wo kumvira umwuka, ugahugurika, ugaca bugufi, ukumva iby'Imana ishaka, ukumva iby'Imana ikubwira. Haleluya, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Ngo nashyize Uwiteka imbere yanjye
iteka. Haleluya. Mbese wowe muri iyi minsi ushyize nde imbere? Aho ntiwaba ufite ibyo wimitse imbere yawe, aho ntiwaba wimitse amafaranga, aho ntiwaba wimitse urubyaro, aho ntiwaba wimitse imiryango ikomeye ufite. Muri iyi minsi wowe wimitse iki? Ni ijambo ry'Imana ririmo kuvuga. Ariko ijambo ry'Imana tubwira ngo nashyize Uwiteka imbere. Haleluya. Nashyize Uwiteka imbere, mbere y'ibyo byose, mbere na mbere Imana. Kuko mbere na mbere ngo hariho jambo, kandi uwo jambo yahoranye n'Imana. Rero mu bintu byawe byose, mu mibereho yawe ya buri munsi, mu buzima bwawe bwa buri munsi, mbere na mbere Imana. Jya ushyira imbere Imana. Mu mibereho yawe ya buri munsi, jya ubanza imbere Imana, kuko Imana niyo ishobora byose. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Haleluya. Kuba ufite abakomeye, ibyo ntacyo byakumarira. Haleluya. Udafite Imana mu mutima wawe, udafite Imana muri wowe, ntacyo byakumarira, nta naho byakugeza. Ariko mbere na mbere Imana. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Muri izo bizinesi zawe, mbere na mbere Imana. Muri urwo rugo rwawe, mbere na mbere Imana. Muri iyo fiyansaye yanyu, mbere na mbere Imana. Haleluya. Kuko Imana niyo byose. Imana niwe mujyanama mwiza. Imana niyo igituyobora inzira. Muri ibihe bikomeye, muri ibihe Satani arimo gukora ku mugaragaro, mbere na mbere Imana. Nuyoboka Imana nta sono uzagira. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Uyu muririmbyi wa Zaburi wa 16 ajya anezeza cyane. Haleluya. Ndabingingira namwe kugira ngo mujye mugerageza musome ijambo ry'Imana, mwumve. Yemwe barushye n'abaremerewe, mujye mwumva. Ni nako n'ijambo ry'Imana rivuga ngo yemwe barushye n'abaremerewe, ngo nimunsange ndabaruhura. Haleluya. Ngo kandi mwumvise na kandi ngo munyigireho, kuko ndi umugwaneza, kandi ngo noroheje mu mutima. Haleluya. Ngo noroheje mu mutima. Ntago yavuze ko yoroheje mu makofi, ntago yavuze ko yoroheje mu mashokoshi, ntago yavuze ko yoroheje kuri konti, ntago yavuze ko yoroheje mu miryango, ntago yavuze ko yoroheje mu babyeyi, ngo yoroheje hehe? Mu mutima. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rijya rinezeza, ijambo ry'Imana ndarikunda. Ninagira ngo mbakangure kugira ngo mukunde ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'uyu munsi ni ukuyoboza inzira. Niyo topic y'uyu munsi. Tuyoboza Imana iki? Inzira. Kuko Imana niyo igiyobora neza. Imana niwo mujyanama mwiza. Imana niyo ikora imirimo n'ibitangaza. Mugabo yoboza Imana inzira. Mubyeyi yoboza Imana inzira. Mukobwa musore yoboza Imana inzira. Kuko Imana niyo mujyanama mwiza, niyo yakuyobora neza, niyo yakugira inama. Mbere na mbere kugira ngo ujye kugisha inama inshuti yawe wita ngo ni magara, gisha Imana inzira, kuko niwe mujyanama mwiza. Kuko ni nawe nasanze ari we nshuti nziza, niwe nshuti nyanshuti, niwe nshuti magara, niwe nshuti y'ibihe byose. Haleluya. Niyo nshuti itagihararukwa, niyo nshuti itagiharara, niyo nshuti igibana nawe ibihe byose. Mu bihe bikomeye murabana. Haleluya. Mu bihe byiza murabana, mu gihe cy'umubabaro muba muri kumwe, mu gihe cy'umunezero muba muri kumwe. Haleluya. Icyo nicyo ngikundira. Uwo niwe mujyanama mwiza. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Kuko ari uburyo bwanjye sinzanyeganyezwa. Haleluya. Kuko Uwiteka ari iburyo bwawe, nta kintu n'iki na kimwe kizakunyeganyeza, nta n'ikintu n'iki na kimwe kizagukoraho, bya bindi biguteye ubwoba. Kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Ni nako n'ijambo ry'Imana ritubwira
ngo uko Uwiteka ari mu ruhande rwanyu umubisha wawe yava he? Ntaho yaturuka. Rero kuko Uwiteka ari mu ruhande rwawe nta kintu n'iki na kimwe kizakunyeganyeza, nta kintu n'iki na kimwe kizagukuraho. Mana we, wowe ishingikiriza Uwiteka, womatane nawe, ntuzakorwa isoni n'umwizere, ntuzakorwa n'isoni kuko umwizeye. Azakurwanirira, azakuneshereza, azagutsindishiriza, azakuvuganira, azakugeraho atakwigerera, aho wowe utakwigerera. Kuko umwana w'umuntu wowe ubwawe, wowe udukurikiye uko uri kose, uko ureshya, sinitaye ngo umeze gutya, sinitaye ngo bimeze gute, uko uri kose wowe mwikomezeho, umwizere nk'umwami n'umukiza. Azakurwanirira, azakuneshereza. Na bya bindi ubona by'inzitane, na bya bindi ubona biba byakunaniye, na hahandi ubona wabuze uko ubigenza, wowe wizera Uwiteka azakora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe. Icyo wowe usabwa ni ukumwizera n'umwami n'umukiza, ubundi ibindi ntibikureba, kuko dufite umurengezi, dufite umuyobozi mwiza niwe uzatuvuganira. Mwakire neza ijambo ry'Imana, umwuka wera w'Imana arushaho kubasobanurira kuruta uko twebwe twabasobanura, kuko twebwe turi abana b'abantu, ariko umwuka wera niwe ujya usobanura ijambo ry'Imana neza kuruta uko twebwe twarisobanura. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Rero abantu mwese mudukurikiye mukaba mwumvise ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha kandi ibahe imbaraga zo kugira ngo mukurikire ijambo ry'Imana. Kadusenge mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uri data wa twese mwiza. Haleluya. Uri inshuti nziza, uri umujyanama mwiza. Imana ihimbazwe. Turagushimiye aya masaha nk'aya ngaya Kristo, turagushimiye kubw'ijambo ry'Imana twumvise risohoye mu matwi yacu uyu munsi. Turagushimiye ko Imana ijya itugira inama ngo tuyoboze inzira. Turagushimiye ko ujya utuyobora inzira nziza tugomba gucamo. Haleluya. Imana ishimwe ko ari we muyobozi mwiza. Imana ihimbazwe. Utugirira inama ya masaha, impuguro yawe ni nziza kuruta uko twayoborwa n'umwana w'umuntu. Ngo wayoborwa umwana w'umuntu yakuyobora akakuyobya, ariko dushimiye Imana mu izina rya Yesu Kristo ko ari wowe ujya ukatuyobora inzira tugomba kunyuramo muri ibihe bikomeye, muri ibihe bitoroshye. Turagushimiye ko ujya utubera umujyanama mu izina rya Yesu Kristo. Niwe mujyanama mwiza w'ibihe byose. Urakoze mwami, turagushimiye kubwo ijambo ryawe risohore mu matwi yacu. Reka abantu bose baryumvise, ndeka Uwiteka Nyiringabo Imana ubahe kurikomeza ku nkingi z'imitima yabo mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Uwiteka Nyiringabo Imana ntiryinjire mu gutwi kumwe ngo risohokere mu kundi, ahubwo barikomeze mu izina rya Yesu Kristo, ribabere inkomezi muri uru rugendo. Urakoze mwami, turagushimiye. Abantu bose batwumvise ubaho umugisha, ndetse na kameramani wacu umuha umugisha kuko abakoze igikorwa cy'indashyikirwa kugira ngo amashusho n'amajwi bibashe kugaragara neza. Urakoze mwami Yesu, turagushimiye. Komeza gutanga umugisha mu buryo bwose, tubisabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.